or mu butinganye muri babiri muzasaza muri babiri kandi namwe mugira uwo munezero mboneza gitsina. So plan international yahinduye umuvuno itanga imfashanyigisho ireba impande zose umurongo Rwanda rwihaye kubijyanye n'abatinganye. Ubutinganye ntibwemewe kandi bubujijwe. Nuko ubutinganye buramutse buteye imbere bwakungana planning familiale. Kandi mu masezerano hari ingingo ivuga ngo tubyaye cyangwa tutabyaye. Muri tubyaye cyangwa tutabyaye urumva harimo akosagatinganye saka batinganye se akantu gakeregeshwa kubuti niba oya nyina ariko hari hasanzwe hari akantu k'igitsure gasa na gato nakabuza abantu kubyisanzura ako kahindutse ko ako kahindutse ari n'igihe bivuzagira aho bumve bemeje no kubona n'amatungo nakatazaza akabazakazana nabyo nibiza nibizabura abantu babigana.